Ambasaderi Jean Pierre KARABARANGA uhagarariye u Rwanda mu bihugu bya Senegal, Mali, Guinea Bissau, Gambia na Cabo Verde yashyikirije Colonel Assimi Goita, Perezida w'inzibacyuho wa Mali, impapuro zimuhesha uburenganzira bwo guhagararira u Rwanda muri Mali. Inkuru irambuye turegezwa na Kwizera John Patrick. Ambasaderi Jean Pierre KARABARANGA yamugejejeho ubutumwa bwa mugenzi we w'u Rwanda, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, amwifuriza we n'abaturage bose ba Mali ishya n'ihirwe. Ambasaderi KARABARANGA kandi yamumenyesheje ko azarushaho gushimangira umubano mwiza uri hagati y'ibihugu byombi no gukomeza ubutwererane n'ubuhahirane. Perezida Colonel Assimi Goita yijeje Ambasaderi Jean Pierre KARABARANGA ubufatanye mu gusohoza neza inshingano yahawe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Perezida Colonel Assimi Goita yanamugaragarije ko ashima cyane ubuyobozi bwiza bwa Perezida Paul Kagame, by'umwihariko bwazanye impinduka zigamije iterambere ry'u Rwanda n'umugabane wa Afurika muri rusange. Ubu u Rwanda rukaba ari intangarugero mu kwihesha agaciro no guharanira kwigira. Ambasaderi yanahuye n'abanyarwanda batuye n'abakorera muri Mali, abagaragariza byinshi u Rwanda rwagezeho nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, bishingiye ku bufatanye bw'abanyarwanda mu kwishakamo ibisubizo byose byubakiye ku mutekano n'ubumwe bw'abanyarwanda. Yabagaragarije ko u Rwanda ruha agaciro gakomeye umunyarwanda wese aho ari, bityo nabo bakaba bakwiye kurangwa n'indangagaciro zirimo gukunda igihugu cyabo. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda.